Okay, ubu rero ndaje. Nizere ko cya kigabo kidahari ariko. Ah, nibwo kigenda. Ese mama njyewe uragira mbigenze basi ndakwinginze mbabarira ngirira impuhwe. Sibyo? Ngirira impuhwe urabizi nawe. Karibu. Ah, murakoze cyane. Uraho neza. Yambi chérie. Uraho neza. Ndamahoro. Cuko nari ngukumbera. Nanjye no. Basi si wanyemera nkakuvugira. Kuba ntihite umwica. Nturi gutashya. Umeze ute? Umeze neza. Kawe byibuze. Vuga utankora Sha nyine kugukora basi sorry. Ukamba n'akayimero kawe. Ntabwo nimero zanjye ari ngombwa ko nziguha. Umeze neza. Umeze neza. Nta wundi muri iki gihugu cy'u Rwanda nabonye usa nkawe. Mbega amakuru we nihe bitomati. Reba nka kiriya, reba nk'iriya mbwa yuramo. Nka kiriya kibobo kije kumuvugisha, buriya kiriya kibobo kirashaka iki? Hasi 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 hasi. Kirafafari. Hasi. Afande. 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 Ubabare rwose afande. Allo chérie. Oui, uraho neza. Umeze ute se? Sha ndagukumbuye. Nawe nuko se? Ndatuma se ibyishimo wenda nkabura uko mbigenza. Ah. Ko nshaka gusura se? Okay, ubu rero ndaje. Nizere ko cya kigabo kidahari ariko. Ah, nibwo kigenda. Sawa ubwo ndaje rero. Ariko njyewe mbega icya hasi nk'uyu koko abarinda kwifotoza, abarinda kunyereka amafoto ye y'ubwambure, hasi n'ibintu twapfuye. Njye abambwira ngo aratwite, ibyo byo gutwita abatera inda ni benshi. Abanyereka ibigenda ibyo ni ibiki. Njyewe nta kindi tuzavugana uretse ijambo rimwe gusa. Ah, murakoze cyane. Uraho neza. Yambi chérie. Uraho neza. Ndamahoro. Cuko nari ngukumbera. Nanjye no. Urakomeye. Kukera. Urakeye nta kibazo. Shaka uri kugira iki muri ibi burisiga. Reka nta. Sanze se ni amahoro. Turaho. Duherukana cya gihe wa munsi. Ndaho nyine. Ubuzima bw'iki gihe. Yego. Ariko niba ntacyo ubaye cyane. Nta birenze. Numvaga mpora ngukumbuye mpora nkurota. Siko nakurotaga. Reka. Kuba ntihite umwica. Nturi gutashya. Umeze ute? Umeze neza. Nari kureba iwanyu nyine. Iwanyu baba bahari se? Sha, ningire mu rugo njyenyine. Ngiye guteka ibishyimbo. Ngiye guteka ibishyimbo. Ndashaka ngo tuganire mama, ngire inama ku bijyanye bya wa muhungu nawe. Urazi se? Narakubuze ngo ngire inama ku bijyanye n'ibya wa muhungu. Ukunda aho nzi yitwa Joshua nigeze kubereka. Habaye iki? Ntabwo umuzi? Yesu. None se? Shaje mba mbona ibyanjye n'uriya muhungu ntazi pe. Mba mbona ntazi sinzi. Ntumbwire ko ari bya bintu byo gukundakunda abakobwa. Shakunda abakobwa. Sha sinzi njye mbona zanuritse umutima Reka si gusa. nkubwize ukuri. Njye ndafuha ndamutse ubwanjye musanze ari kumwe n'undi muhungu. Ariko iki cyana cyane nubwo nyine nubwo ariko yinjiraho ariko twarajyamye kandi jashuro byari neza tu ariko nyine mbigiyemo cyane Imana imfashe ariko uzaba ari njye kabisa ewa ni ukuvuga ngo mbigiyemo cyane mama yanyica kandi naravuye hanze ariwe nje ndeba papa ntawe uhari. Ngize kuva mwazira ntambara zitarangira ngize amahirwe ngarutse mu rugo ishano ry'umukobwa rineje ibibazo. Bite muhungu wanjye? Ni byiza mama. Ko wicaye wenyine se uri mu biki? Hari ibyo nari ndimo ariko mama. Hari ibyo nari ndimo. Ni poroje ndende. Hanyuma se ese kwa mugabo wawe atabibona ukundi ntawe uhari? Ndumva binteye isoni. Isoni se gute? Turi babiri se nsubiza nyine icyo mubajije umbwiye ko nta ngorane nahura nazo. Ubundi se wowe nta mugore wari ufite? Nta mugore ufite? Yewe reka nkubwire nta mugore mfite. Rwose cyangwa urimo uranyoreka bimwe by'abasore b'i Kigali unyiyorobekaho sha. Reka nkubwire rero nanjye nakagize umugore sinakubwiye ko ngukunda ariko ni ukuri rwose unyemereye tugakundana nakubera umugabo mwiza nta kibazo. Umva rero ndakumva kugusubiza ntago bingoye cyane. Wumva ahubwo ndishimye. Ariko umugabo wanjye aragenda akongera akagaruka ariko muri iyi minsi twarashwanye pe. Twarashwanye sinjye nagusha ko mfite umugabo kandi ubizi ko mufite. Mwarashwanye? Twarashwanye ubu yarigendeye. Mwese mwana wanjye kumbwiye ngo hari ibyo wari urimo nkaba mbona udatuje utameze neza mwana wanjye bimeze bite? Ibyo uri kumpisha mwana wanjye? Erega mama hari ibintu mfite binshyushye mu mutwe uzi noneho wa mukobwa anyandikiye mu kanya ngiye mbona anyandikiye inbox arambwira uti ngo bimeze bite arimo kumbaza ngo bimeze bite mbese ngo ko mbona wanyiciyeho nanjye ndamusubiza ndamwandikira uti se ahubwo reka wananzemo pase ibindi umbwira ni ibiki ngo urabona ngo wananeye n'inda. Ugize ngo iki? Ngo wateye inda? Ngo wateye inda ibyo ntabwo ushobora kubyumva cyangwa n'abakobwa ba Kigali bagira ngo bakubikeho urusyo ibyo ntabwo ushobora kubyumva wese karagiye arantaye nawe uraje ngo wateye inda nta n'akamaro marira n'ubuzima mfite ibyo ntabwo ushobora kubyumva reka oya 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 ntabwo bishoboka Umva rero nshuti yanjye ndakumva cyane. Ikibazo cyawe ndasa nk'umuntu ukigeza ku musozo. Ndakumva. Ndashaka kukuruhura umutima rwose nkagusubiza ijambo ryiza. Ntiwumva rwose. Ndafite abana batanu mugabo yasigiye ubu rebe i Kigali nyibamo mpangayitse. Abana batanu. Yagusigaye abana batanu. Nimba uje atari bya bindi bya Kigali umbwiye ko nta mugore ufite nari nzi yuko waba umufite ukazana nawe abawe tugashyira hamwe tugakusanya tugashyira imbaraga zacu hamwe tukorera abana. Ndakumva rwose. None nimba ntabwo ufite rero mfite abana batanu basigiye nimba wumva urukundo rukomeje atari rwa rundi rw'iki gihe dukomezanye niba utabyumva kandi nabyo nsubize nta kibazo kuko njyewe nta gisebo mfite. Ahubwo ngiye cyiza mbona nakora natandukana nawe kuko mba mbona njye nawe nta by'inzira nta by'igikwe bihari mvuga ngo cyaba ari igikwe gihari njye mbona twatandukana kuko Reka nkubaze nanjye ubundi uriya muhungu uramukunda? Sha si ukukubeshya njye naramukundaga pe naramukundaga ariko ubu biri kugenda bimvamo bitewe n'imyitwarire. Reka nkugire inama nanjye inama itarakabwa reka umunsi umwe tuzamucunge. Tumuregere neza ari kumwe n'undi mukobwa. Nindangiza nzakureka tuzakora agakobwa tuzagenda tugafate tukanige. Okay, namungire ntabwo nakumva ko yaba ariyo. Umukobwa ntakosa afite kuko naba yatereswe nk'uko ateretwa. Ntabwo twaba ngo tugende ngo tumukubite, ntabwo byaba ari sawa. Ariko buriya ntabwo bizi Nadi. Ngenda ndamutse musanze ari kumwe n'undi mukobwa. Uzi ibintu namukorera? Wabigenza ute? Kutihanganye ntacyo wakora, ariko ngiye ndabona kwihangana kunaniye. Ni ukuri iriya nda ntabwo nzi niba ari iyanjye. Ndakwinginze, ndakwinginze, ndakwinginze. Urabizi ni wowe wenyine turi kumwe. Nshyigikira nk'umubyeyi. Ndakwinginze nshyigikira. Icyo amubwiye cyo umubwire iyo ndamuyikuremo, kandi sindi kumwe nani mutayikuramo. Mama, ngeze aho nangana na mama. Papa ntazahari kubera ishyano ry'umukobwa. Ubu mama none ntaza gusoza ikintu ambwiye aka kanya, ntabwo ndi buze gukiranuka nawe. Iri shyano ngombe, ubundi fone yanjye ntiyamenetse. Iri shyano ngombe ndivane mu nzira, rigombe rivanemo inda, cyangwa se rishaka ubundi buryo. Umugabo ko yaguhemukira abana batanu bose akabagusigana. Reka rero nkubwize ukuri nk'umuntu ugukunda, ntabwo nagukunda ngo ntange abana bawe rwose, kubera urukundo ufite runangumanamo hafi ubundi kora ku mutima wumve. Ntabwo nkubeshya, ntabwo uri kubyumva, ntabwo nakubeshya bitewe n'urukundo ngukunda, ntabwo nakwanga abana bawe. Abana bawe bazaba abanjye, ntabwo atari byo. Ndakwishimiye cyane. Yego rata shere wanjye, uzaza unansohokana baye mushimye. Mwese mama njyewe uragira ngo igenze basi, ndakwinginze mbabarira, ngirira impuhwe, sibyo? Ngirira impuhwe, urabizi nawe ubuzima urumva. Ndakwinginze mbabara, nta nubwo nzi ko iriya ndari nanjye wayimuteye, urumva? Abasore ni benshi ku isi, yego ndabyemera twararyamanye, ariko mfasha nk'umubyeyi wawe. Mubaganya nkubabarira ibiki? Genda. Ntabwo ibyo bintu bishoboka, ntabwo ibyo bintu bishoboka. Mbura urushako, mbure n'umwana. Ntabwo genda, ntabwo ibyo bintu bishoboka, ntabwo bishoboka. Basi ndakwinginze mama. Sisi bite? Ariko uraremetse, ndakubwira uraremetse. Basi se wanyemera nkakuvugisha? Kumvugisha nta kibazo. Nese byibuza reka nkubaze. Nyine bitewe nuko ndi kwigendera twaba tunahuye no ku muhanda. Uzavuga utankora. Byaba ari byiza ukabunyera n'akanimero kawe byibuze. Vuga utankora please. Nyine kugukora basi sorry. Ukamba n'akanimero kawe. Ntabwo nimero zanjye ari ngombwa ko nziguha. Ntabwo ari ngombwa. Siko nagukunze basi. Isano basi. Ase ubona umuntu mu muhanda inshuro imwe ugahita umukunda. None se uragira ngo tuzahurire mu ishyamba aribwo mpita nkukunda nakuboneye ku muhanda nyine? Ahantu ni henshi atari hano. Mva rero sibyo nari nkunyuze ahantu nari ngiye hano hakurya. Nge nzagushaka mu rugo nze tubiganireho neza. Kuko ubu ngubu ubwo nta mwanya nawe ugumye utashye ndabona ugiye guteka ibishyimbo. Shabayi reka ngende nyine tuzahura. Sawa. Se kundeba cyane nta nubwa mbere ubonye umuntu. Please mvuga utahoraho. Ewa wamana aha ibi amabanga y'abazajya mu ijuru pe ibi bintu. Ese ko numva uri kuvugishwa bite? Ako se bite? Akora imanira rema we. Vuga ikinyarwanda numva ibintu biri. Imana irarema. Sha uri mwiza ariko pe. Nese kuhagaze aha? Hari umuntu ayindindiriye. Nese basi umuntu amwore tukijyana. Oya ntabwo ari ngombwa. Ntabwo byaba ari sawa. Basi noneho niba umutima utegereje Se nimero byaba ari ngombwa ra? Ubu ngubu yanga kubura ko byagira uko mubwira. Ye kubera nimba nahindutse n'umusazi. Kandi mbona ugihagaze, waba umusazi ugihagaze gute? Umva, ahubwo ushatse wava aha ngaha. Njye nkundana n'umusirikare naza akakubona hano ntabwo muri bukiranuke. Umusirikare wampaye ku kanimero nkagenda hakiri vuba. Nakubwiye ngo ntabwo ari ngombwa, nakubwiye ko mfite umukunzi. Ariko njye ntabwo byarangira gutya. Ibiki bitarangira gutya? Ariko njye twavuganye ngo iki? So, uvuga ngo aka kanya njyewe ikintu ngiye gukora. Ariko se ko umuceri wanjye yatinze koko, ubu ndakomeza amagarare hano ku muhanda. Ubaraza ryari koko? Chéri bite se? Oya chéri, umeze neza? Meze neza. Mbega kugukumbura cyane cyane. Kuri baby. Nawe ukumbe wari umeze ute se? Meze neza, wowe umeze ute? Meze neza cyane cyane cyane. Se ko nagutegereje nkakubura bite? Nyine urumva hari aho nabanje ariko nyine nagarutse ku biraho. Nta wundi muri iki gihugu cy'u Rwanda nabonye usa nkawe. Mbega amakuru we nihe bitomati. Watumye abantu bose bambona imboga mu menyo. Ihangane samahani samahani sana. Reba nka kiriya, reba nk'iriya mbwa yuramo nka kiriya kibobo kije kumuvugisha, ura kiriya kibobo kirashaka iki? Umeze uteze? Meza cyane. Ariko se uriya mugabo buriya ntibasanga afite ibintu wakiriye. Gifite fone nziza, gifite fone nziza njye niyo shaka. Reka tukihiringe. Na fone. Tukihiringe. Ntabwo ari fone gusa, gifite n'amafaranga. Afite n'amafaranga. Umunota umwe twagiye. Kandi kumbe cyane cyane cyane. Nanjye nawe. Cyane rwose. Sorry gato. Hasi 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 hasi. Yava. Hasi. Mwagwe nawe mugabo umugura gwe niko. Kuramo n'ibindi byose ufite. Nta kintu ufite. Nta kindi kintu ufite. Ntacyo. Ntacyo. Yakukora kuite wiruka. Tubare rimwe. Kuite wiruka. Kabiri, ubwa gatatu. Nta bindi bintu usigaranye wowe. Urabifite. Urabifite. Ariko bro meza kuko umuzigo mbanze ngiye. Meza kuko umuzigo. Bro, uyu ni umuzigo. Infinix wangu. Afande. Ubabare rwose afande. Ubabare rwose. Chéri. Naherutse turi kumwe ariko nakubuze, nagiye ngiye kwitaba telefone nje ndakubura. Basi kode. Nabirenze. Ukuri ihangane. Nanjye nabashoboye. Nari mfite akabamfasha ka. None se byagenze gute? Ya, nakurebaga aho wari ugiye nshiduka abantu banshimuse. Pole basi. Uraza kumera neza. Nabi.